Welcome to Nutriheal Solution. Aha ni urubuga rwiza rwo kuganiraho ibintu bitandukanye. Nitwa nkundabombimariegrace marayika, nkaba ndi umunutritionist. Mfite impamyabumenyi ya bachelor's degree muri food science, nkagira na master's degree muri human nutrition. Urubuga nubwo tuganiraho ibintu bitandukanye bidufasha kugira ubuzima bwiza. Muri experience nagize abantu twaganiriye nabo dukomeza kuganira, nabonye guhindura imyumvire ari ibintu bitoroha. Iyo umuntu ahindura imyumvire kugira ngo agire ubuzima bwiza, akenshi ibyo yahinduye biramugora kubigumaho. Reka rero dukomeze kuganira kugira ngo tuburebere hamwe niba icyo umuntu yakora kugira ngo agume kuri bya bintu yahinduye kandi bibe a healthy lifestyle. Nicyo gikufasha kubigumaho. Mu bintu tuganiraho rero harimo physical activity. Ni ubuhe buryo bwiza wakoramo physical activity cyangwa se sport? Ni ryari uyikora? Ni izihe wakora? Ikindi harimo konsa. Ni gute umubyeyi yabona amashereka ahagije kandi bikamugirira akamaro, bikagira akamaro n'umwana we. Ikindi healthy cooking tips, utuntu tunyuranye twadufasha guteka neza. Ibyo uteka ntibitakaze intungamubiri, bikugirira akamaro ariko binakuryohe. Ikindi ni healthy ways of drinking water, ni gute wanywa amazi, wanywa angana iki, wayanywa ryari akakugirira akamaro. Ikindi ni uburyo bwo gutakaza ibiro ku bantu bashaka gutakaza ibiro cyangwa se kubyongera. Ni ubuhe buryo bwiza wabikoramo bikagira akamaro umubiri wawe kandi hagira ingaruka mbi bikugiraho? Ibyo ni byo tuzakomeza kuganira hano kuri urubuga rwa Nutriheal Solution. Dukomeze kugira ubuzima bwiza. Murakoze.